Murakoze cyane. Naho mwaka TV Rwanda irabakunda cyane. Nanjye ni yo nkuru ndabakunda cyane. Tugiye kwiga ingombajwi itaba mu Kinyarwanda iba mu ndimi z'amahanga nk'Icyongereza n'Igifaransa. Iyo nyuguti yitwa X. Yitwa X mu Cyongereza, naho mu Gifaransa yitwa X. Iyo niyo tugiye kureba ukuntu yandikwa mu cyapa ndetse no mu mukono. Reka dutangirire mu cyapa. Reka dutangirire kuri X cyangwa se X nkuru yo mu cyapa. X cyangwa se X nkuru yo mu cyapa ni uku nguku yandikwa. Iyo niyo X cyangwa se X nkuru yo mu cyapa. Reka turebe X cyangwa se X ntoya yo mu cyapa. X cyangwa se X ntoya yo mu cyapa ni uku nguku yandikwa. Iyo ni X cyangwa se X nkuru oya ntoya yo mu cyapa. Inkuru yo mu cyapa ni iyi ngiyi, naho intoya yo mu cyapa ni iyi ngiyi. Reka tujye kuri X cyangwa se X zo mu mukono. Reka tujye kuri X cyangwa se X nkuru yo mu mukono. Iyo ngiyo yandikwa itya. Reka tujye kuri X cyangwa se X ntoya yo mu mukono. Iyo ngiyo nayo yandikwa itya. Mu by'ukuri urabona yuko zino X cyangwa se X zitandukanye. X cyangwa se X zo mu cyapa natwakirizi zifite, mu gihe X cyangwa se X zo mu mukono zifite utwakirizi. Akakirizi ka X cyangwa se X nkuru yo mu mukono ni akangaka, mu gihe akakirizi ka X cyangwa se X ntoya yo mu mukono ari akangaka. Ikindi ni uko kuri zino X cyangwa se X zo mu mukono kano karongo kaba karinganiye n'aka ngaka. Aka karongo kangaka kaba karinganiye n'aka ngaka. Mu gihe kuri X ntoya cyangwa se X ntoya yo mu mukono kano karongo kaba ari gatoya cyane kuri aka ngaka. Ni ukuvuga ngo aka ngaka kaba gasumbaka, sibyo? Naho utundi two tuba turinganiye. Ni ukuvuga ngo kano kaba karinganiye naka. Ikindi naka ngaka nako kagomba kuba karinganiye naka ngaka, ntabwo two dusumbana. Nanga mu cyapa hose tuba turinganiye. Mu cyapa hose tuba turinganiye. Hose tuba turinganiye. Ntabwo dusumbana. Uvanga ahantu dusumbana ni hano. Kano kaba ari gatoya, akangaka ari kanini. Ni ukuvuga ngo kano kagomba kuza gasumba kano. Ikindi impamvu zino X cyangwa se X zo mu mukono zigira utwakirizi ni uko zijya kwakira izindi nyuguti kugira ngo bifatane, kubera ko umukono urafatana. Ikindi umukono ugomba kuba uberamyemo gatoya, uberamiye iburyo, kuko umukono ugenda wandikwa uberamyemo gatoya, ariko ugenda uberamira hehe? Iburyo. Mu gihe icyapa kitagira gute? Kitaberamo. Murakoze cyane. Amazina ni Justin Niyonkuru. Mukore subscribe, mukande no ku nzogera kugira ngo ibyo tuzajya tubagezaho bijye bibageraho mu buryo bworoshye. Ikindi mukore comment igaragaza icyo muvuga kuri no video. Ikindi
mukore share musangize abantu ino video kugira ngo nabo bamenye ibyino channel bajye biga amasomo. Murakoze cyane, turabakunda ku mutima.